Nibyo nari ndi kukubwira, mama. Buriya kera ngo Afurika ngo yabaga ngo niko wari umugabane munini, ngo noneho ngo Afurika ngo niyo yakoronizaga ngo bino bihugu byose by'Afurika. Ngo habagaho n'umwami bitaga Sundiata Keita. Uwo mwami bitaga Sundiata Keita yabaga muri Mali, akayobora n'ubwami bwa Songayi. Usibye cokoza umwami umwe bitaga Leopold, umwami wo mu ntuza wo mu Romani Ibyo Romani byose Empire. wabyigiye? Nyine ni ukuvuga ngo hari n'umuntu bitaga ntuza Mussolini. Mussolini nawe yari Umutaliyani. Buriya abo bantu rero, abo bantu iyo ubafashe ukagenda urabahuzahuza, usangaga Afurika yari ikomeye. Shaho, umutwe gwawe gwaratakaye, nkugiriye impuhwe. Usangaga abantu ahubwo wampa utujyo. Ubu wampa ibijyo. Ubiki? Ibijyo. Uri kumaze kuba indembe koko, ngo ushaka iki? Nshaka ibijyo. Mukamana se ntayatetse? Naho Maria Antoinette yari Umufaransa, yabonaga bambe Maria Antoinette yari umwamikazi. Naho rero habagaho umwami witwaga Louis XVI, Louis V. Sago amazina rwose ko ntagazi mu Rwanda wagabonye wagamenyeye? Mu Rwanda ho habaga ba Kigeli Ndahinyuka, habagaho ba Ntuza, ba Musinga, habagaho aha. Ubu Mukamana araturamyaze ngo aracafite umugabo mutaraga. Habagaho hari n'undi, hari n'uwo bitaga Ndahiro Camatare. None se wari Uwo Ndahiro gushaka? Camatare rero we yari umurashi, yari Ntabwo umurashi. gushakana. Ibijyo. Reka ngo hende kubona bwarayasi. Ibijyo. Urakoze. Shanta! Shanta! Ngwino hano. Noneho aranyigaragamba. Banguka hano. Urahamagara buhoro, ntabwo mba Manuka, ndakumva. manuka, manuka. Mbabarira umanuke. Uhamagara cyane nubwo Amafaranga mbabara. nasize hariya ari he? Ku meza. Ii. Nayakoresheje. Abakobwa bakowe noneho uyu mukobwa ni izina ry'Imana, ibyo uzandengera wa mukobwa we, icyo uzanzanira muri urugo nzagifatisha amaboko abiri. Wayakoresheje nkande? Wayakoresheje iki? Wayamajije iki? Nazo nari guhura n'ikibazo kandi ndi kureba amafaranga. Shanta, mu myaka ufite n'igihagararo ufite, ni ikihe kibazo ufite gikenera amafaranga ku buryo ugenda gufata amafaranga utabwiye umuntu? Nyine nari nkeneye pad kandi ntabwo wari uhari ngo nyagusabe. Hey! Kugura pad. Iyo ukoresha ibitambaro wari kuba iki? Ma ibitambaro, wowe ninde muri iki gihe ninde mukobwa ukoresha ibitambaro? Shanta, ko njye nabikoresheje nabaye iki? Simbaye? Sinakubyaye? Ubu se ko nkibikoresha mbaye? Bya kera, ubu ngubu ni bande bakibikoresha? Nta nubwo nanashobora kubikoresha. Shanta, mbaba ntukajye ushaka kwitwara nk'abana bo mu ruzungu, uri kunyumva neza? Ubu se ubu reba iwanyu ahantu mutaha, ibi bintu mutahamo ni ibyo kwirirwa umbwira ngo izo za pad, abana bo mu ruzungu Amafaranga bazajya bazana ibintu bizima, nawe uzi ubizane muri uru rugo. Gukuramo amafaranga 2000 maze ukaza ukambwira ngo amafaranga unayashize he? Icyabiri andi ari hehe? Andi ari hehe? Si cyo kintu kigura icyabiri kingana gite? Ntuzi pad, ntabwo uzizi wewe. Nyine ndakubwiye ingana ite? Nshobora kuba mbyumva babiririmba ahantu hose, ariko ntarazi ukuntu bingana. Niba nkoresha igitambara ukanzana urwo ruzungu, utekereza ko nduzi? Ngafata icyabiri, havuyemo ibiro bingahe by'ibirayi? Unyumve, ni izina ry'Imana. None sinari guhura n'ikibazo, ntabwo nari kubona uko ntambuka, ntabwo Hanyuma nari kubona tubyumve. uko. Tubyumve, andi ari hehe? None si 300 nakuyeho gusa. Andi ari hehe nyine? Andi sawa hari nakuyeho icyatanu. Mana, mana, mana! Mbese ubundi mana, ma wagereka gukomeza. Shanta, babarira! Ababyeyi b'iki gihe, kugira ababyeyi batize nabwo ni ikibazo. Shanta, niba utangiye kuzana ibyo by'uruzungu hano muri uru rugo, ujye ukurikira swa yawe ajya abiguhereza, uri kumva neza? Njyegera amaheru. Imana iguhe umugisha. Cyakiriye pfuye urupfu rubisha. Murakoze. Narabigambye, abagore b'iki gihe bicishwaga inzaratsi, batazi n'ibyo bari gupfurika abagabo babo. Nzaba ndora ni umwana w'Umunyarwanda. Ubu ntarangije kurindagira. Naho Abanyafurika ubundi bahoze ari abahanga. Ngo mbese Amagambo agadashira. Nyiramapfa. ngo wasangaga Nyiramapfa. Umunyafurika atunzwe no gukora Mama. imirimo za Mama yiwe. imirimo za Nyiramapfa. Mwana wanje. Nyirama. Wataye impanga. Hoya, akazi karyoshye tu. Bari kuvuga ngo baranatwongeza ubwo munsi. Nyamara umudugudu ufite ibibazo. Urumva, hano twebwe muri bino bihugu byacu wasangaga dutunzwe n'ububumbyi, dutunzwe no Ngaho. kubaza. Ma, biri he? Ibiki? Mwashize munsi y'igitanda se? Sinababwiye ngo hariya imbeba zirabijyaga? Hariya nsangaga ni na ka gapusi kahurunguyemo. None sinzajya ndagira ibintu ipusi Ibiki se? yahurunguyemo. Kandi Sogokuruza wanje rero we yari umubumbyi. Iyi buriya niwe wakoze kiriya kibumbano cya Ntuzi. Ntaho ni nakubwiye ikirenge ca Ruganzu. Ko naho sintabiriyo. Ruganzu ahantu hose yagiye yahashinze Iki ikirenge. cana cyo cataye Ubwo se impanga. mwabishize muri firigo? Mubaye mwabishize muri firigo, ntajya ibintu bikonje. Ntarugura ko umugabo wa Mukamana yasaze. Mwese iba yarasaze inzu bigahura n'ibiryo. None se uri gushaka iki muri iyi nzu? Mbwira ikintu uri gushaka muri iyi nzu. Ibiryo nibyo ndi gushaka. Ibiki? Ibiryo. Ibiryo se muri aya masaha ninde wari uzi ngo uraza? Ntumbwejagureho. Mwareka kunyereza twe. Ibyo byo si Baduti. bari bari kubikubikira kugeza izuba rirenze kutaje kunundwa. Nyine mbyira aho biri, uko biri kose ndabifata. None sinje. Mama, wareka Ibyari kunyereza. bisigaye ahangaha mbihaye uyu murwayi. Uvuze ngo? Mbihaye uyu murwayi. Ariko Uje kurya muri za resitora zanyu. Umva. Sinumvaga ngo mufite za resitora muryagamo buri munsi, buri munsi. Mama, ibintu ntabwo wabimbwira. Izina ry'Imana, ibintu ntabwo wabimbwira. Njye nanzanye nirwo ndi gutunuka ngo ndi gutunukira abantu b'ahandi. We wita. Mwiriwe. Ndaranya ubu nta kandi kazi tu, nta kindi kintu wakishoborera umuntu w'umugabo no kwirirwa uri gusaba ibiryo ufite umuryango. Ndaranya ubu tuganire. Uriya mugore si uwawe, n'abari abana si abawe, si wowe wababyaye. Ntizi uzakomeza kwigira gutya ugenda gusabiriza mu ngo tu uri umuntu w'umugabo. Ngaho haguruka utahe. Sinzongera kukubona hano. Iyo sahani uyijyanye he? Garuka hano, garuka hano. Sarumbwe ngo Garuka njyane. hano, garuka hano. Bivuze ngo ibi biryo ninjye wari kubijya, byakozwemo n'umusazi. Va hano mbese, utegereje iki? Yego. Nanjye rero kubera ko nasangiraga n'abasazi, kankwereka ko tubikora. Kujya ibyo uri kuvuga buriya nibyo koko? Nta ndi kubyumva neza. Ko muraja muramara kurya utwo abandi, nimurangiza mwigurutse. Njye ndabyemera ko amafaranga nayafashe, kandi amafaranga narayakoresheje rwose pe, sibyo? Kuyaba si ikibazo. Ni ikayi handitswemo ko mwafashe 100,000. Si 100,000. 100,000. Ese uri kubihakana? Ariko si ubwo mwe mutaje museze? Iyi signature ntabwo ari iy'umugore wawe, singiye. Simbarenganya, yego. Nose niba ngena atuye umugore ngazane cinquante, mwamajana muri kureba Ese yemwe. kuyafata utayamutumye? Namutumye cinquante. Sibyo, twebwe biratureba. Barangije bandika 100. Uri kubona turi ibijura bigeze aho? Abantu b'inyangamugayo kuduhangara. Nose mukecuru we, ndabazi muri abayobozi, ni umugore ndamuzi neza, ndamuzi, turabana nange ndamuzi, kuko yafata 100 akanara 50 koko. Ntabwo we. Ko nta busambo muzi. Ntabwo mwebwe muri ibisambo. Nta busambo ubwanjye muziho. Ushobora kuba wari wagasomye, roho yawe itari gutagatifuza neza, mukecuru. warangiza ukamutuma 100. Ariko se simwe utareka kuba indyarya? Ugujije 50, umugore wagurishije byerekanye yuko aguze 100. Ibyo bintu babihuza. Ubwo bukenya ntabwo ntabwo mubana hano mubizi. buri wese abukwe. Uri umugabo mugenzi wawe, kandi nawe unyumve gute. Abantu baza kwituraho ngo ngishura 100,000, uziko iwe hinjira mu 50 yonyine. Co mugaduhereze rero, ubwira umugore wawe asohoke nyine aze tubivugane. Ntawe urimo. None biragenda Ngo gute? nawe ugize ute? Ntawe urimo. Ntabwo mubana se? Ah, ntawe urimo nyine, yagiye ku isoko. Muhamagare na telefone ugira se. Ndabishura cinquante, yagize gute? Umva, Namutumye. iryo jambo risubiza aho rikuye. Niko wa mugabo, umugore wawe ntabwo mubana mwiza ku buryo yakwaka inoti 100,000 ukaka 50? Ntabwo mubana. Nta nubwo ndi kubyumvisha njyewe ubwanjye, gutafata 100 akazanira 50, nta nambwiye ko byuza. Si ikibazo se nyine? Nta n'ikintu ugazagura, ugazagura ikintu gishasha. Ese ubundi igihe. Cyo muhamagararira Rega iterambere ryaraje, n'umugore ashobora kugira umushinga we. Umushinga wese utaganje ngo duhuze, ntaho ndi kubyumva Ntabwo neza. yabikubwiye, utatubesha. Njye Urumva mureke bishoboka? babwire. Suzana, Suzana. Kaze neza. Uzahagararaho. Kaze Suzana, neza. uretse. Muretse. Rambika ibyo urambika mu nzu, ntacu rambika, rambika, umbabarire uze hano ngaha kandi. Ntaza bitubwire. Mbabarira, ngwino Amafaranga hano. twigendere. Byumvikane. Ngwino hano bisobanuye neza, ngwino. Reka bati ntabwo ari mwebwe Suzana, muba ngwino muzanye rwose. n'abandi. Iki ngiki ni ikirayi. Ehe, iki nacyo ni ikijumba. Ehe, igihaza kiba kimeze nka gute? Igihaza, ehe, iki ngiki ni igihaza. Ehe, uyu ni umwami, uyu ni umwami. Aha, aga ngaga ni ameza. Turayarunda ukayarunda. Niko se wa mugabo we, bite ko wicaye mu muhanda? Eh? Ko wicaye mu muhanda rwagati amarina rwose nteko niko. Nyine wampa ibiryo mwa? Kamana, ibiryo muri uyu muhanda uri kubona ndetse ibiryo muri uyu muhanda, uyu mugabo ra uri gusaba ibiryo, nturi no kubona ko wicaye mu muhanda n'imodoka cyangwa se igare rishobora kuza rikakugonga, kandi nimwe mudutezaga ibyago wa mugabo we, nimwe muduteza ibyago. Nk'ubu koko igare riramutse rikugonze ntabwo ushobora kuba waturusha, ugasanga ngo bari guhamagara abahetse ngo tukujyanye kwa muganga sha. Ahubwo se uri kumwe nande? Niko uri kumwe nande? Sekundi kuvuga ntunyumvira. Nyine wampa ibiryo. Ariko mana yawe, niko se umaze kangaho utarya ku buryo uri kunsaba ibiryo? Ntabwo mbizi. Ufite umugore se cyangwa uracyari umusore? Ye, none se ibyenda byacitse wambaye koko? Mugore Aza yanutse. Mugore wanje, uri kunyumva? Uri kunyumva neza? Nagutumye ange wa mugore? 50,000. Urako aha si ngaho. Wareka agakomeza akarangiza. Akomeza. Nose wa mu komana ya 50,000 nibyo watse. Ndawarahibereye, simwaceceka twitubwire. Ahubwo ukureba hasi, ureba hasi ibiki? 100,000 wagiye kubifata byamaze iki? Si wamuha agahenge akavuga. Hari inkoko waguze zana hano muzi byo ngo mumurere inkoko. Simiyo, ngiye kukwibariza akabazo. Ubu ninje n'umugore, mumbabarire. Uyu mugore wawe murabana ku buryo wamuha ibintu? Mbabarira udakanda ajya ku kibero cy'umugabo nkaguhinganya. Suzanne, Banza umbwire neza, 100,000 ni inkoko wazanye, ni ihene waguze, 100 ryabaye byagiye hehe? Same senkani, same senkani. Njyewe warantumye. Naragutumye, yego. Ni mu 50,000. 50. Naragiye, uyu mukecuru nkaba n'uyu nguyu nibo bayamaye. 100,000. 100 senkani y'abandi. Ariko nyine Senkani y'abandi gute? Muzane. 100 senkani y'abandi nayo nishura mwaretse yandi. nkabasobanurira, ariko nyine Mukamana yari afite ikibazo. Mukamana koko. Igihe Shanari yari arwaye, urabizi yuko na ndaranye ubutumwa yari yaje kukuguza amafaranga. Uretse gato, ayo 50 wamuhaye se ntiruzayungukira? Nyine Asubiza, ayo 50 indi uzayungukira, indi uzayakoteza? Nyine umva nkubwire. Njyewe Mukamana yaraje. Wansuzugura, wansuzugura. Se wareka Cyane gusa. mwishyura rero. Waretse nkagusobanurira. Suzana, Karame. banza unyumve. Nibura wari wabiganirijeho umugabo wawe mubana hano Njyewe koko? nanze kubimubwira kubera yuko ntabwo yari kubyemera. Ikizima ni Ntabwo ari kubyemera ko nta kibazo. Ndi umugabo mubi wo kutakumva. Bavandimwe, murabizi yuko aga Bayo- amafaranga bayo- hari bayo abandi mumfashe, babagafana. mumbabarire, sibyo? Njye 50 yanjeyo ndayabaka umugoroba, sibyo? None N'ayandi. Buriya rero reka nkubwire wa mugabo we, uzi ko mfite amafaranga? Wose ugira akazi, ufite amafaranga wawe, amafaranga wayagira uyakuye. Njye mfite amafaranga. Urayafite hano kano kanya? Yigo da. Cyangwa uri umutekamutwe sha, ukaba utegereje kwambura abantu hano muri uyu muhanda, uri kugira ngo ubambure ukibesheshwa ngo ntabwo uri muzima kandi uri muzima. Nyine rwa mwanya gw'igetsimani ntabwo nagwibagirwa. Niko burya wasomye na Bibiliya we? Nyine waje kumpa ibiryo. Erega ibiryo, uko uri kumbona nanjye ndacyari umusore, nta mugore mfite, sineka. Iyo nkeneye kurya njya muri resitora. Ubwo urumva naguha ibiryo mbikuye hehe koko? Kuko wari umbwiye ngo ufite amafaranga, ngo ufite n'inzara, wamaye kurayo amafaranga byibuze nkagenda kukuzanira nk'imbada ku muhanda aho kugira ngo wicwe n'isari. Ugira uko uri gusaba ibiryo ufite amafaranga we. Ayo mafaranga, sahaguruka, egera hano ku ruhande. Mfite amafaranga. Usaba ibiryo ukeneye ufite amafaranga we. Mfite amafaranga. Umugabo. None se amafaranga yari hehe koko? Wampa ibiryo. Cyangwa uri n'umutekamutwe sha, ushaka kwambura abantu ukivugisha ngo ufite amafaranga kandi ari nta nayo ufite. Garaha. Aha ngaha. Aha. Ashyira kuri rero. Umva nkubwire rero. Ngiye kujya kukuzanira ibiryo ku muhanda. Si ushaka ibiryo? Aho wicare ku ruhande rw'umuhanda bataza no kugonga. Uzi ko bariya baduteza ibyago, imodoka iramutsije ikagusanga aho ngaho ikagutikura, ubwo ntitwakujyana kwa muganga. Kandi ugiye kunzanira ibiryo? Tegereza ubwo ndabizana. Iragenda ifata amafaranga yakoresha yose ngo igiye kugura amatungo y'amapadi. Ubu nkiranshinze ko njye nakoreshaga ibitambaro nigeze mbiki. Ma nayaguze padi. Hano imibirizi ntingana n'icyo kintu yarari kuvuga ngo yagiye kugura. Yacaba ingaga akagikamo ntibyari kugenda neza. Iyo menya nkabyara umuhungu. Ntabwo bari kunzanira ibibazo nk'ibi ngibi. Mwiriwe. Muraho. Uraho Mukama. Kome. Ramutse witonganyara. Ni amahoro. Niko. None bite ko mungendereye? Oya ni amahoro nta kibazo da. Ahubwo Mukama Karama. Rero narenje gufata twa dufaranga. Hanyuma saba abantu. Se Mukama sinari nakubwiye ngo amafaranga ndagenda nyafate muri koperative. Ese sha tuvuga ibintu dusubira ibindi rero, nawe rero usigaye intengo ukankorera ibintu tuba tutumvikanye. Kamafaranga ari njye nawe twayahererekanyije, nta wundi muntu wa kabiri wari uhari, ari njye nawe turi babiri, aba bantu uhuruje nabiki. Bo. Njye nigeze nkubwira ko nawe amafaranga ntazanayaguha. Aba bantu uje guhuza nabiki. Njyewe nari nakubwiye ni umugabo wanjye yanumye amafaranga muri koperative 50,000. Urangije uranyoshya urambwira uti nongera ibindi 50, urumva wowe ubwawe uzayishyura wongere. Ntago nigeze nkubwira ko iryo deni ntaryemera, ndaryemera. Hanyuma aba bantu uri guhuza none urabona batansanze mu rugo. Uzi ukuntu umugabo wanjye ambajije ahantu amafaranga ari soni zikanyica. Amatwi nkubwira, amafaranga twayaherekanyije jye nawe, ntago aba bantu bose bari bahari. Wari kuza ukabimbwira ukananyegera tukagira ukuntu tubiganiraho, ntuzane Umva madamu, impamvu twaje nk'ishyirahamwe ryose, itariki yari kwishyuriraho yarayirengeje, kandi amafaranga akeneye gukoreshwa n'abandi. Niba twaramugujije igihe kikaba kigeze tugomba kuyaguza n'abandi. Niyo mpamvu rero tuje. None se muri kujya kubura ibyo bibazo, si nguyu uwo mwari kubibaza. Muyahererekanye mu Mukamamba bari ugatanga amafaranga y'abandi koko. Ahantu ufite ikosa n'igihe wamaye nakugenda ahantu ufite ikosa nawe ntabwo uri kumva. Yazane nimba uyafite uyamereze nyakanga. Urumva kumunika kugira nyaguhereze. Mukama mbabaruza n'ayo mafaranga. Mbabaruza n'aya mafaranga, umbabarire pe, utansenyera urugo. Oya, reka Sinshaka tuvugishe ukuri, rwose sibyo? Urakuze nanjye ndakuze. Kurwana na Nyine Simiyoni. urakuze nanjye Mbabarira, ndakuze. mbabarira, mbabarira. Nk'ukuntu- Tega amatwi wumve nk'ukuntu njye nawe twubatse, Urugo ngo sibyo? dutongane n'urugo Ntabwo wari kuza. Oya rwose, bukenge ni ukuri kw'Imana. Mwibwirize muzane utw'abandi. Wari kuza ukanyegera. Wizaka bwawe, ntabwo ndi kuvugana nawe ko gasa ni Paza nkora, please nkora, Utaziba mwishyure mukecuru. iby'abandi. Suza, njye ndimbwa. Ndekura ariko. Oya, Njyewe mbwira, ndimbwa ku mafaranga Njyewe yawe. ndagututse? Aka ni agasoza. Suza, kuntukisha Mbabarira mw'uru rwose, rugo. mbabarira. Njyewe ndagututse wowe? Suza, nshaka amafaranga yawe. Ariko ubundi wowe uranyishyura ikijyanye? Ntabwo byanashoboka. Turayakeneye. Suza, reka nkubwire. Mukama, mbabarira, wineza abandi bantu utanga amafaranga y'abandi. Ntabwo wigeze uza ngo unyegere Ujye uza ngo tuganire. uzanyishyura. Ndabyumva, ntabwo nigeze mvuga yuko bazakwishyura. Wigeze uza ngo tuganire njye nawe twumvikane yuko Mukama. Mukama, amafaranga y'abandi. Ndabyumva, tuyakeneye, nanjye ndabizi. Niba uyafite se wayazanye ko igihe Ntabwo ari ngombwa cyageze cyo kugira uza kunterahisha. Mukama. Ntabwo nigeze mvuga yuko ntazigera nkwishyura. Uko unyumva neza, gufata ishaneri yishyirahamwe ryose ukarizana iwanjye ntabwo aricyo Mana yanjye, bino bintu yongera bitekereje. Nta soni, wowe ubitekereje ubitekerezaho. Mukama, ndaguzabarira amafaranga y'abandi. Mbabarira. Ibyo mukora byose tunabagabana ye. Cyo ngitaba umugabo wawe dore. Uyaduha ahubwo hakiri kare. Mukama, wampa ibiryo. Ngwino, ngwino. Yego, ndaranyubuto. Ariko mugabo, uyu mugabo wawe aruzuye. Ndaranyubuto. Ni muzima. Ibyo ntibikureba muko. Niko ndaranyubuto, ndaranyubuto. Mwiriwe. Ariko umuhamagaro ukabona ari muzima. Mukama, uyu mugabo afite ikihe kibazo? Nababwiye ngo iby'urugo rwanjye ntibibareba, sibyo? Ameze- Muje mu kibazo cy'amafaranga, ntabwo muje mu kibazo cy'urugo rwanjye. Atansiyo. Atansiyo icyo wa mbwa we. Ariko imbwa hano ko yabaye imbwa. Yego, nyagasani. Ibintu bya byose ndabona wabigize Ibyo ibyaha. byabuze nkabifata nkabipfura nkabikugaburira. Uyu mugabo ejo bundi ko yari muzima, aka kanya abaye gute? Ajunjamye gutya, byagenze? Agaburirwa ibisiga birakwiriye iby'umugabo wanjye. Ko mukama, umugabo asigaye ahagarara ku gasozi akaka ibiryo. Umugore we noneho ntibibareba. Numiwe. Ubwa mbere bino Ameze bintu nk'ikize nabibona. zenge hano. Mukama, wamugize uko? Reba ukuntu ari guseka. Abakwisetsa nk'ikigogi. Urabona ataramugize igishashwa ni izina rye ndaranyubuto. Ariko wamara. Ngo ndebe. Yibagiwe ko yanadusuhuje. Wabayenza mu Mukama, Mukama, uno mugabo wawe yabaye iki? Kagaburirwa ibisiga. Yabaye iki? Reka nkubwire, uyu mugabo twajyaga tumubona nk'umuntu muzima mw'iyi karitsiye. Ikintu ikibazo afite rero uragisobiramo. Hanyuma se Ibyo naje hanyuma icyo ushaka ahangaha aho yararaga, urashaka kugira uza ujye uharara, inda yatera gushaka kugira uza aba ari wowe ujye uyitera ujye mu mwanya we. Ariko muzi ko umuntu bitaga Lorenzo Cave yaravuze ngo Ndaranyubutu. ngo ubukungu Ndaranyubutu. bugiye kugira ngo bugiye mu bantu Ndaranyubutu. buzamukaga nk'uku nguku bukazamuka, buri kumanuka nk'uku nguku bukazamuka. Ndaranye ubutumwa. Uwo nguwo Noneho nyumvira ibintu bizaniye. Bamwitaga Lorenzo Cave. Bamubwiye ngo Noneho ziba. hari n'undi bitaga hari ikintu kera Mukama, twitaga reka tukubwire Mukama, rero. Mukama. Mukamana, uravuga ikintu wagize. Uravuga ikintu wagize uno mugabo. Gira vuba. Ejo bundi twari turi kumwe. Nyine. Uyu mugabo Ntitwari turi wamugize. kumwe. Oya, ni ukuri nta Nyine. kivuga, ibi birarenze. Nyine. Bwira iki? Ndakugaburira. Wajya kurihondesha. Mukama. Ntubone twakomeje guceceka kugira ngo Ratu. N'umugabo wanjye si umugabo wanjye. None se ku buryo umuntu yamara Birakureba, vuga, birakureba. Umugabo wawe wasana we by'umugore. Kagabana imihanda, kagabana. Ratumva. Wowe urabona twite Ibi bintu Ratumva. kuri wowe. Mukama, Mukama, reka nkubwize ukuri ku izina ry'Imana yo mu ijuru. We, uzi ko mwangurube mwe muri gusakuza mu busa. Ubu nta kibazo Mukama, afite. uyu mugabo afite ikihe kibazo? Ratumva. Hari umuntu bitaga Pascal Rowe. Pascal Rowe yabaga muri ntuza muri chemistry. Yeah. When I was young nyine twize ibintu bijyanye na mathematics. Aka kanya Do you know? Aka kanya abaye gutya kubera iki? Mathematics Ndasigara natukana. Like Mukamana, Mukamana, ibi byose some uko byagenda idiots, some idiots like a human being, yes. Mukama, Mukama. Rata Mukama, wampa ibiryo. Mukama. Akasikira. Njye ntabwo ngushyira amakenga. Ibiryo. Umuntu w'umugabo atinya yakira ibiryo inyuma y'ururembo rwe rw'inzu yiyubakiye ngo ni ibiryo, inzira zose ni ibiryo, abaturage n'abana, abantu bakuze ngo ni ibiryo. Uyu ni umwana wo kwaka ibiryo ku karubanda, Mukama. Ucecetse wadusubiza. Mukama. Mukama ni ukuri Va Mukama. kw'Imana umugabo wawe uri kumusiga. Igihe cyose mwahereye muvuga nabihoreye pe, nanabyumvise n'ibyo mwavuze byose, ariko ibi byose muri kubona ni uyu mukecuru wabimpaye. Wowe Hoya hoya. Njyewe ibiki yaguhaye? Yaguhaye ibiki? Uyu mugore yakabesha Imana inzoga. Mukecuru reba, ceceka aho ngaho mumuze kumbesha. Tubwire ra. Ujya kumpereza ibyo kumugaburira mu biryo no mu gikoma, nta soni ngo ibyo yagize ute? Ujya kumpereza umuti wo kumugaburira mu biryo no mu gikoma, wari uyobewe icyo ushaka? Yemuko ibyifuzo byawe ntibyagezweho. Hanyuma ibyifuzo byanjye nabigezeho. Kwirirwa ari kugera mu baturanyi asaba ibiryo no kwirirwa bunga umuhanda wose, nibyo bintu nari arambwiye ngo kubera ashagara gukubita ngo nguhe umuti uzagabanya kuburagura. Muvuze ngo mwaramuroze. Hanyuma umpereza umuti wo kwirirwa uri kubuye. Ibi bintu rero muraza kubisubiramo neza, ndi kubona ibi tutabivamo twebwe. Mujye imbere tugende tujye mu bayobozi. Manuka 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 Oya manuka. Ihute ufate tugende. Tugende. Danyo tuba turamujyana. Turamujyana kwa muganga. Komeza.